Ndabasuhuje ikaze na none kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane mwe tubana umunsi ku wundi, mudahwema kunyereka ko munshyigikiye mwese aho muherereye hose. Mubyumve ko mbashimira cyane, mbikuye ku mutima. Ndabakunda kandi cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma abashyashya kwica nayo Birakoreka ikaze cyane na none. Hari abantu mumaze igihe munsaba video y'ukuntu abantu bakina imikino y'amahirwe mwabigenza, murambwira mute se ibindi kubidufashamo, ukatubwira uko twabigenza. Ibi byo ntabwo watubwira, nigeze kuyiteguraho ariko n'ubundi ntabwo zishize. Ntabwo ibifasha kuri aba bakina imikino y'amahirwe byashize, ahubwo n'ubundi biracyaza. Iyi ngiyi rero icyo nayiteguyemo ni iki, kwa kundi umuntu aba agiye gukina imikino y'amahirwe, ndagira ngo mbibiri iri banga. Hari bano bantu bakoresha computer, iyo ari imibare uri gukoresha ukagera ku mubare ukayizengurutsa bikagera kuri 13, uzamenye ko utari butsinde uwo mukino. Ikindi biba byiza iyo ukinnye warangiza bigahuza n'isaha ya 5. Isaha yari yose nta kibazo, ariko muzabigerageze muzabicunga murebe. Nyuma ya 5 hari ukuntu umuntu aba amaze gusa n'ucanganyukirwa mu mutwe, nyine ubwonko buba bumaze gushyuha. Nko ku bantu bakunda gukina ino mikino rero, biba byiza nk'abakoresha computer kubijyamo ugifite, navuga amavamuhira, kwa kundi umuntu aba agifite imbaraga, nta bintu byinshi biraza mu mutwe. Ariko iyo umuntu amaze kujagarara, wenda nk'akazuba kakaba kavuye, urakina bikanga pe. Ikindi kintu cyo kwitaho kugira ngo bino bintu umenye ko biri buguhire, kandi bino bintu ni ibintu biri seriye, muzabikore muzambwira. Nko ku bantu bagiye gukina, ukaba ufite umwana mu rugo, waba uri umupapa, waba uri umumama, ku bantu bakina ino mikino uwo uri we wese, ubundi aha ngaha wamenya ngo ndi butsindwe cyangwa ndi butsinde. Niba hari ikimenyetso wabonye kuri butsindwe, ukwiye gushora amafaranga yawe. Niba wabonye ikimenyetso cy'ukuri butsinde, genda ushore. Ku bantu bafite abana bakiri batoya rero, ufata umwana ukamuheka ugatuza, ariko ntumwambike pampa, kubera ko umuti dushaka gukora ntabwo wakoreka yambaye pampa. Ukamuheka mu mugongo, ukamutinzamo cyangwa ashobora no kudatindamo. Noneho nakora pipi mu mugongo, uzamwururutse ugende ukarabe, ujye kubetinga 100%. Ibyo bintu, iyo mikino ugiye gukina uzayitsinda. Iyo hari ubwo ushobora kumuheka umwanya muto cyane agahita anakora pipi mu mugongo rwose, hari n'ubwo ushobora kumuheka umunsi wose ntakore pipi. Bibaho, ntago se mujya mwumva bavuga ngo iyo umuntu akunze guterura abana bakakora pipi bateruye ngo ni ikimenyetso cy'ibyiza kuri we, ariko harimo umuntu buriya abana batajya bamukoraho pipi rwose, habe na gatoya. Ni ugusoba, nicyo bishatse kuvuga. Hanyuma niba umuhetse akaba atari busobe, ntasobe, ugategereza uko bigenda ukabiheba, ntuzirirwe ujya gukina, uzatsindwa 100%. Muzabigerageze muzanga, kandi aka ni akantu koroshye ku bantu bafite abana. Mba numva ari byo byiza kumenya ko ikintu ugiye gukora kiri buguhire cyangwa kitari buguhire mbere y'uko ugikora. Iyo ubona kitari buguhire ukemera ukagikora, ntabwo bigutungura kuko uravuga uti nari mbizi tu nta kintunguye. Iyo biri buguhire nabwo uravuga uti byanze bikunze, nzi neza ko bicamo kubera ko nabonye ikimenyetso runaka. Cyangwa se ukajya nko kubitangira ukumva usa n'ucitse intege, uzabyihorere, ntabwo uzatsinda. Ndumva rero ibyo nari nabateguriye ari ibingibi, muzabigerageza ahubwo muzambwira. Mwakoze.
kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no kubandi ndabakunda cyane Imana ibarinde.